Tubahaye ikaze mwe mwese mukurikiye umuseke TV tukaba tugiye kugaruka ku makuru arimo avugwa mu burasirazuba bwa Congo aho perezida Félix Tshisekedi yongeye gutangazwa nk'uwatsinze amatora mu buryo bw'agateganyo turebe ndetse n'akazi kamutegereje muri manda ya kabiri bwa mbere General Sultani Makenga ukuriye umutwe wa M23 yagaragaye mu ruhame ari kumwe na Colonel Nanga baherutse kwishyira hamwe bagashinga Alliance Fleuve Congo uyu mutwe ugamije gukuraho ubutegetsi bwa perezida Tshisekedi hanyuma turareba nibyo batangaje Moïse Katumbi nyuma y'amatora yatangaje ko aribwo noneho intambara itangiye na perezida Kagame yagize icyo asubiza perezida Tshisekedi uherutse kuvuga yuko azatera u Rwanda turi kumwe n'umutumirwa Uwiringiyimana Patience akaba akorera Connection TV mu bufatanye dusanganywe rero tugiye kugaruka kuri aya makuru mu buryo burambuye. Murakoze cyane Ange Eric Hatangimana. Reka twinjire mu makuru yacu rero noneho nkuko narimaze kubibwira abantu badukurikiye ese ubu duherehe Ange we. Ubu kuko inkuru zo ni nyinshi niko nakubwira inkuru ni nyinshi. Reka duhere ku matora. Seni muri Congo ifata icyemezo nyine cyo kongera iminsi nubwo bitari biteganyijwe ari nabyo biri mu byatumye abakandida bavuga bati aya matora mwebwe mwayakoresheje mu buryo mwari mwabiteguye ku buryo binyuranyije n'itegeko nshinga biheraho banga bavuga ko bazanga ibizayavamo ariko ibyo bizayavamo ubu ngubu byamaze gutangazwa rusangiho muri Congo Kinshasa akaba yagize amajwi 73 n'ibice bitatu ni ukuvuga dukoze bya bindi bita mu gifaransa kwarondisa ubwo twavuga 73 kwijana ubwo rero yatangajwe nk'uwatsinze amatora ariko mbaye nkusubira inyuma gato hari ibyo waruvuze bya bano bakandida bari bavuze ko batazemera ibizava mu matora ndibuka ko bari bishyize hamwe bose hamwe uko cyo gihe ku ikubitiro bari batatu niba nibuka neza bishyira hamwe bandika urwandiko ruvuga ko batazabyemera bavuga bati turanasaba yuko ibarura ry'amatora ryazajya ribera ibyavuye mu matora byazajya bitangarizwa kuri buri site kugira ngo to making sure yuko ahana hari abatoye cyangwa se batabujwe uburenganzira bwo gutora none kuri inshuro rero seni yabitangaje ngira ngo harya ni mu buryo bw'agateganyo ubu ngubu ahangaha ibiseni yakoze no gutangaza mu buryo bw'agateganyo ibyavuye mu matora ngira ngo na presidence ya Congo Kinshasa yavuze ko seni yatangaje mu buryo bw'agateganyo ibyavuye mu matora mu gihe mu buryo buri definitive cyangwa se mu buryo bwa burundu urukiko rushinzwe kurengera itegeko nshinga ibyo bita cour constitutionnel ari rwo ruzemeza nyine uwavuye ibyavuye mu matora banemeza perezida impamvu ni iyihe impamvu nuko muri iki gihe ibi byavuye mu matora biba byatangajwe abakandida batemera ibyayavuyemo kuko aya matora ziko havuzwe byinshi n'ubu haravugwa byinshi urabona ko habanje imyigaragambyo mbere yuko ibi byayavuyemo bitangazwa buri wese yarategereje Congo yari yakajije cyangwa n'ubu yakajije umutekano ahantu hatandukanye kugira ngo ibyavuye mu matora ababifitiye uburakari badakora ibikorwa byo guhungabanya umutekano rero abatsinzwe bayobowe barangajwe imbere na Moïse Katumbi we ubu ngubu ufite amajwi 18% aho akurikirwa na Martin Fayulu we ufite amajwi 5% ndetse nyuma ye na Adolphe Muzito ariko uyu Adolphe Muzito
we yamaze kwemera ko Tshisekedi yatsinze amatora ndetse aramuferisita bivuze yuko ashaka kuko n'ubundi bigeze gukorana cyangwa n'ubundi n'ubu bakoranaga kuko uyu muzito yari yarasanzwe muri guverinoma yari perezida wa sena we yahise yemera yuko ibyavuyemo ari ibyo Adolphe Muzito yabaye ya muri iyi guverinoma ya Congo reka mbanze turaza kureba neza umwanya yakoragamo mu gihe wenda waba uri kumureba sinabura kubwira abantu yuko uwitwa Denis Mukwege uyu baramuzi nk'umujeni Claude akoraga mu buvuzi yagize amajwi 0.22%. Ubu 0.22%, nta nubwo n'igice cyarimwe kiba cyagezemo. Yego. Kuko numva ari makera. Rajabu Tebabu ntabwo ari umuntu wari ufite imbaraga nyinshi. Uriya wavugaga Mukwege. Mukwege ni umuganga yahawe FM cyangwa yahawe izina cyane no kuba yarahawe igihembo cy'amahoro cya Nobel kubera ibikorwa by'ubuvuzi. Ibyo ni by'abantu benshi bamuzi. Kuko na Tshisekedi yigeze kuba ati wowe ntabwo ikonga ikeneye umuganga. Ntabwo ikeneye perezida w'umuganga ugenda ujye kuvura abantu. Ibihembo bihabwa abantu baba ari abantu basanzwe bakahabwa ibihembo cyangwa imidari hari ukuntu byongoza ubwonko. Birongoza bikagira gutyo rwose ukavuga ati ariko ko bampaye igihembo buriya sinaba na perezida. Ikintu kinangaza ni ukuntu benshi bibongoza bibajyana muri ofisi ya perezida. Urumva mu gihugu icyo ari cyo cyose umwanya w'umukuru w'igihugu niwo mwanya uri hejuru y'indi yose ahantu hose buriya ku isi. Uzabona n'abantu bayoboye nka UN abanyamabanga bakuru ba UN baba bashaka kujya muri ofisi kujya ku mwanya wa perezida kuko nk'abakinnyi kugeza ubu nta muntu wabaye perezida w'igihugu urayobora UN. Akenshi UN iyoborwa n'abantu bari ba minisitiri. Urumva abazamu agiye ku rwego mpuzamahakura ni umwanya uhemberwa ku rwego nk'akazi gasanzwe. Rero kuba perezida we kuba perezida kenshi ni umwanya w'icyubahiro no gukorera igihugu. Kuko ureba nk'abantu b'abakire bakomeye nka ba Donald Trump ba Moise Katumbi nabandi hari nabandi buri abenshi baba ari abakire ariko akavuga ati kuba umukire gusa ntabwo bihagije. Urabona hari ikintu twiga psychologie bitaga triangle de Maslow ntabwo mbyibuka neza ariko igaragaza ibintu bya satisfaction abantu ukuntu biyumva bezwe. Hari abantu bakeneye ibyo kurya no kwambara, hari abantu bakeneye kugira imodoka n'inzu, hari abandi uko ugenda uzamuka ukagera aho bita kuri actualisation ahandi wumva nyine ukeneye ibintu nyine by'ibyubahiro ukavuga ko se wabona mfite izi miliyoni zingana gutya ntafite doktora yanshishamo ijisho ukabona umuntu agiye kwiga ashaje kandi akize ari akintu abuze undi atari ku bundi ko mfite doktora nkagira nibi nkaba narambitswe umudari nkaba narahawe igihembo cya Prix Nobel ubundi ubu kuki ntaba perezida ngo mbayobore. Umuntu akagenda azamuka nibwo umuntu azamuka akagera kuri apoje iyo atayirinze neza agira icyitwa decadence no hasi ngo pi kumanuka kise kura hasi. Rero kuri Denis Mukwege ni byiza ko umuntu burya apima amahirwe ye yumva ko ariyo ya nyuma kuko buryo wabaye perezida w'igihugu nta wundi mwanya yaba keretse akenshi ajya mu myanya yindi y'icyubahiro nko kuba umuhuza wenda urugero nka kuno kwa uyu wa muri Kenya nk'uyu Uhuru Kenyatta na ba Nelson Mandela bigeze kuba kiriho bigeze kuba abahuza na wa musaza ufite amaso ameze nk'intobo harya yitwa nde wo muri Nigeria nuze Olusegun Obasanjo harya nindi Olusegun Obasanjo musaza rwajya bumuhuza cyane Olusegun Obasanjo n'umuntu ugaragara muri ibyo bikorwa cyane cyane by'umugabane wa Afrika. Rero umuntu wigeze kuba perezida aba ari umuntu ukomeye nyine ni icyubahiro cyo ku rwego rwo hejuru umuntu ashobora kuba yagera kuba yarabaye umukuru. Ibi nari mbikomojeho ndi gutekereza uburyo ndibuka ubwo nari mfashe urugero rw'uyu Mukwege bamuhaye iyi Prix Nobel akomeza avura abantu ariko igihe kiragera ati ariko burya naba perezida. Ndibuka uyu musaza Rusesabagina bamwambitse umudari ushingiye kuri aya Rusesabagina we buriya nta mudari se washaka kumwe katari watumye imisemburo izamuka imisemburo arazamutse ariko ugiye kureba Rusesabagina
yarakozwe navuga ngo ya yarateguwe cyane cyane buri ku kuba umuntu w'icyamamare muri filimi gakundwa nka zirazikirwa na Hollywood abantu babona ko umuntu arenze nawe rero femu ye ishobora ko yaratumye numva ko yaba perezida ariko we ntago numva ko ari ku rwego rwo kumutangaho urugero nk'aba ngaba bandi kubera impamvu ikomeye kuko dusesoje nagiye mu bikorwa by'iterabwoba bya MRCD bya FRN n'iki rero ntago amugiranya na nk'aba ba Mandela nk'aba ari aborosogo n'ubasanjo baba baragiye ku butegetsi batsinze amatora oya nivugira ngo uburyo ikintu cya fame uburyo izamura umuntu akumva ko kabisa nese reba ninde uyu oya twavuga nka George Weah ahubwo George Weah si umukinnyi harya fate nka George Weah yabaye umukinnyi muri Paris Saint-Germain aramamara no mu makipe yo mu Butaliyani hanyuma anahabwa igihembo cya zahabu cy'umupira wa zahabu niwe munyafurika ari mu banyafurika bakeya batwaye icyo gihe munyaranguwe n'umunyezamu wo muri Cameroon wa kera witwa Nkono rero femu nyine ni ikintu gishobora kuzamura umuntu ariko urebye Prix Nobel de la Paix bo mu bihugu bimwe na bimwe byakora ariko Congo nk'uko Kisekedi yabivugaga ntabwo keneye umuganga mukwege najye kuvura abantu kavu reka twikomereze ubwo abandi bagiye bagira amajwi amenshi bari muri zero n'ibice n'abakandida benshi bose ntago twabagaruka ahubwo turebe ngo Kisekedi aratsinze ariko atsinze muhe mwuka atsinze ari mu bihe bigoye anje umwuka w'umutekano by'umwihariko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyine mu bihe bigoye ndibuka ejo bundi ntaragera kuri nanga ubwo turavuga no kuri ya myigaragambyo wabaye cyane cyane ko yanabaye mbere y'uko babitangaza ako na Colonel Nanga ibyo yatangaje yabitangaje mbere y'uko batangaza ibyavuye mu majwi yego ahubwo jewe nari nabaye confused kare nkavuga ariko aba bantu biraye mu mihanda bari kwigaragambye aba igisirikare ba AFC barimo baravuga ko biteguye kujya kurwana kundi nk'iyo bitangazwa wenda akavuga ko ari Moise Katumbi utsinze ibi bintu bari bagaragazaga bari kubikora byari kurangira babyihoreye bo amatora yo muri Congo mu binyamakuru yaravuzwe cyane ariko ntabwo yari amatora ateye amatsiko kuvuga ngo hazatsinda nde kubera ko ikinyuranye umuntu wese yakibonaga ko kiri hejuru hagati ya Tshisekedi yakoraga distinction cyane kubera ko haba ari muri diaspora ibyatangajwe mbere byagaragara ko afite amajwi hejuru ya mirongo se no muri diaspora yagize amajwi menshi cyane nibyo byatangajwe mbere ari hejuru ya 80 cyangwa hagati ya 78 na 80 hanyuma uko byagendaga bitangazwa kuko ubu hashize igihe komisiyo y'amatora itangaza intara ku yindi wabonaga ko amajwi Tshisekedi ari imbere cyane ku buryo ntabwo uwavuga ngo twari dutegereje yuko tubona perezida wundi nkeka ko yababeshye ahubwo nyine twari dutegereje kubona reaction kubona uburyo abantu baza kwakira ibi byavuye mu matora kandi nanone mu buryo babyakiriyemo nabyo nta kindi kintu gitunguranye byari byitezwe nabyo byari byitezwe aho Katumbi ashyigikiwe cyane muri Katanga aho yabaye guverineri igihe kirekire abaturage baho bumvaga yuko Katumbi agarutse wenda bakabongeye kugera ku iterambere nk'iryo bari bafite donc bumva ko Katumbi ashobora kubakemurira ibibazo bafite ubu ngubu hanyuma mu gice cy'iburasirazuba ho urabizi ko hari n'ibice bitabayemo amatora naho leta ntago yavuga ngo ihafite kontrole nini cyane kuba abantu bakwigaragambya bitewe n'intambara ihari nabyo ni ikintu umuntu atabona nyine ko bitangaje
gusa dukurikije deklarasiyo zihambaye wenda nizo tujye no kugarukaho mukanya nuko umuntu abona ko aya matora yo muri Kongo ashobora gukurikirwa ni mvururu cyangwa se ni ntambara ni ntambara ndabona yaba ako reka nkubu reka tubwire abantu deklarasiyo yashyizwe hagaragara na AFC cyangwa tuvuze Colonel Nanga ubwo turumva ko ari AFC AFC ubwo ni Alliance Fleuve Congo yari kubwa abantu hanumvemo M23 gabana huye bano bagabo ako abonye ikintu bari bahagaze ba bonda bafite ibintu bari kuganira banishimye bari tayari nabonye makenga seka makenga ariko aba yarahumuye cyane bari bari ahantu mu gashyamba ntabwo twamenye ngo ni hehe nabantu bari hariya nibunagana nibunagana cyane rucuro nako ni muri rucuro na yirimo bunagana nyine ni kumupaka no mugi uri kumupaka ariko muri territoire ya rucuro muri territoire ya rucuro basanga bari baje gutaha ibiro bya Colonel Nanga kuko je mu ndatangaje ko ari gukorera muri rucuro oya ahubwo iri ya video uravuga ubutumwa bwari buyikubi bwa kuri kitangazo basohoye ariko iri ya video nayibonyemo nko kugaragaza ko bari kumwe mbere na mbere Kongo agivuga yuko makenga yapfuye rege babivuga ko yapfuye babo ntago nigeze mbyumva twabonye ba commanders bo hejuru ba M23 bari kumwe nyine na Nanga rero iriya ni gasopo kwa ngo makenga muvuga ngo yarapfuye arahari nguyu noneho video ye irahari hanyuma nabandi ba commanders ba M23 bari kumwe nabo barahari ntago nagemenya amazina yabo ariko abonye ko bahari kandi babandi twigeze kubona mu bice bya za kibumbe giye bajyaga batanga aho bafashe babahingabo za East African region forces zari ziri muri Congo rero gureya ni ubutumwa bwo kuvuga ngo M23 iri ku rundi rwego dore dufite Nanga ubundi yari mu buhungiro none yaje mu none yaje kuri tere icyo rero ni ikintu gikomeye Nanga Colonel Nanga rero agira gutya ashyira ubutumwa habona anje yabushyize mu gifaransa nyine uyu Nanga ariko nange ndagenda mbushyira mu kinyarwanda urufaransa uradidibuza urufaransa ndarufaransa ngiye mvuga urusarikozi bahe kanze mbaherereza kambaye ibya Colonel Nanga byose ko byakabaye aravuga ati genda rumanuka mu cyongereza ariko ati Congolese people we have been betrayed at abanye Congo twaragambaniwe urumva the avuga ati noneho at the flood cyangwa se ubujura bw'amatora bwo kwiba amatora byakozwe na Felix Sekedi ndetse nabo bari kumwe nta kindi bisobanuye usibye gutuka ubusugire bwacu ni igitutsi ku gaciro kuri Notre Dignité ni igitutsi ku gaciro cyangwa se nubwo hari usibwo bitubusugire kwa musa bw'igihugu cyacu atari ko uyu munsi tuvugana tugomba kwereka tukerekana yuko abantu bagomba kusobanukirwa cyangwa se abantu bagomba kumenya imbaraga bakabona ni imbaraga z'igisirikare cyacu ubwo ni cya Alliance Fleuve Congo kifatanyije na M23 ati tuzagenda turinde tujye ugere umfasha nawe tuzagenda tugere mu murwa mukuru hanyuma dushyire hasi ubutegetsi bw'ikinshasa ubwo ngubwo kandi ibyo tuzabikora nta mbabazi tuzigera tugaragaza habe na gato ahanga no kuvuga ngo neutralize nuko guhitana umuntu ati tuzagenda nko kuvuga tuzagenda tumukure ku butegetsi kandi ibyo tuzabikora nta bintu byo kuzana ibintu by'imbabazi none hatora ahantu hameze nk'aho muri Bibiliya kubundi iyi interuro siyo muri Bibiliya anje iyi njyana abonye ari iyo muri Bibiliya kansomere mu gifaransa cyiza cyawe kwa kundi ujye ugipyatura nze ngashyire mu kinyarwanda Quelle pierre tremble devant la colère de l'armée de libération aucun obstacle ne pourra arrêter notre marche triomphale vers la victoire uretse manzi nsobanura iyo nteruro urumva ukuntu iryoshye cyane ni interuro iryoshye igarura imbaraga ati mureke inkingi zihinda umushyitsi imbere y'uburakari bw'igisirikare kigamije liberation
operasiyo se kubohora imbere y'igisirikare kigambiriye ukubohora mureke inkingi zititirira imbere y'umujinya w'ingabo zigamije kubohora nta nkomyi nimwe nimwe zigera itwitambika muri uru rugendo twerekejemo rutuganisha ku ntsinzi no wa aha komeza aho hasi warugeze la gloire de la RDC brillera à nouveau warugeze ngo kuri personne ne fera la guerre personne ne fera la guerre à notre place la gloire de la RDC brillera à nouveau libérée du joug de ces tyrans corrompus ati nta numwe uzigera witambika intambara yacu ntambara tuzayirwana twebwe bwacu ikuzo rya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rizashashagirana nanone nyuma yuko rikikijwe cyangwa se risize igisa n'umwijima rizongera rishashagirane ati noneho hanyuma ati libéré du gaterime jugu jugu ni iki du jug jugu ni iki jugu ni nka kwa abantu bari mu gihirahiro cyangwa se mu kangaratete abantu aka kangaratete n'iki gihirahiro abantu barimo gisigirije iki kintu kimeze nka ruswa cyangwa se ubugambanyi turaje tugikubite hasi cyangwa le tyranni abantu badashoboye bari corrompu bamunzwe na ruswa ati turaje tubishyire ku ruhande urumva confidence iri muri mu byo baravuga urumva na magambo y'intambara na magambo y'intambara kandi ntabwo ari ubwa mbere aba bantu muri Alliance Fleuve Congo bavuze ibyo gukuraho ubutegetsi bwa Tshisekedi na mbere bari babivuze ubwo bahuraga i Nairobi ubu rero no gutegereza tukareba nyuma y'aya matora Congo ishobora kujya mu ntambara kuko iyi mvugo donc ubu gutangaza ibi ngibi birimo ubukana bungana gutyo ni nabyo bisa nibyo Moise Katumbi chapwe uruhande rwe hari konte yitwa Moise Katumbi parody nuba ni nkuru bwa ruba ruvuga amakuru n'amateka ya Moise Katumbi barabango après 1960 en 1997 en notre combat pour la libération du peuple congolais des mains des oppresseurs vient de commencer udushyira no mu kinyarwanda ngo tubikonsoma neza nyuma ya 1960 1997 impamvu 1960 nicyo gihe Kongo yari ibonye ubwigenge ni nabwo ibihugu byinshi bya Afrika byabonye ubwigenge noneho ni 1997 abantu barabizi ko aribwo ingabo za Laurent Désiré Kabila zakuyeho ubutegetsi bwa Marechal Joseph Mobutu Kuku Nguendo wa Zabanga abantu nawe baramuzi rero bakavuga bati indi ntambara yo kubohora abaturage bo muri Congo babakura mu maboko y'abagome oppresseur n'abantu babi bati igiye gutangira comme Patrice Lumumba Emery nkuko Patrice Lumumba Emery abantu baramuzi ko ariwe waharaniye ubwigenge bwa Congo nibyo navugaga birahura muri iyo myaka 6 e Musée Laurent Désiré Kabila birahura na wa mwaka w'1997 ubwo havanwagaho Mobutu Sese Seko je m'engage à libérer son peuple afin de redonner le sourire aux Congolais et de permettre à notre peuple de bénéficier des ressources que Dieu a mises à sa disposition nous voyons ngo yakoresheje je mu gifaransa personal pronoun je ni jewe pronoun personnel ni mu nkuru y'igifaransa ngo nkibuke jewe ntangiye je m'engage à libérer niteguye kubohora abaturage nkongera nk'abasubizamo akanyamuneza le sourire
rostrir bakongera bagaseka hanyuma nkabaha nkabaha amahirwe yo kongera kugira uruhare mu bintu byiza des ressources umutungo imana yabashyize imbere yabo kugira ngo ubabesheho gato tutari twakora comment reka ngaruke none kuri Corneille Nanga gato hari ibintu tutavuzeho bya nyuma dushya tubihuriza hamwe aravuga ati nta kintu na kimwe kizigera kiduhagarika nta mutego n'umwe uzigera utwikoma mu nkokora imbere turi nk'ubugi butyaye cyane buharanira ubutabera twiteguye kuba twashwanyaguza buri kintu cyose kizitambika mu nzira tugiye gucamo mureke umugi mureke umurwa mukuru unyeganyege kandi wumve kwagera kwacu uguhora kwacu n'ukuri kose guteye ubwoba aya magambo ameze nk'ay'abanyayisiraeli bayajyaga bavuga bagiye gukubita umufilisitiya na magambo urebye yo muri bibiliya hanyuma undi muntu nabonye wayakiranye ubwuzu ni General John Numbi ndamureba haryo baba mu buhungiro ari mu buhungiro bavuga ko aba muri Zimbabwe nawe yavuze ko ashyigikiye cyane n'iyi declaration ya Corneille Nanga ariko na mbere hose yagiye agaragaza ko ashyigikiye kuba bariyunze na M23 rero ni ukubitega abagabo ko numva bahagurukiye gukoresha amagambo yo muri Bibiliya na Felix Tshisekedi nawe hari amagambo yakoresheje muri Bibiliya mbere yuko itangazwa ry'ibavuye mu matora rigihagaragara nawe yavuze uburyo Imana yavuze iti ubwoko bwawe bwanjye nzaburindisha ubugi bumeze gutya nago we nabashije kuyafata mu mutwe kuko yacishagamo niringara bigahita binshanga ariko nabyumvise muri iyo nzira Angel kano tugaruke kuri aya magambo tucarenjingane muri iyi ngingo twumve ndi kubona Moise Katumbi aravuga ati njewe nkabona Corneille Nanga akavuga njewe ariko bavuga muri twe twebwe nkababona bihuje na 2023 nkabona bari gukora hanyuma bagereranyije ibi bintu muri 2063 mu gihe cya Patrice Lumumba barongera baza muri za 1997 gutyo mu bihe bya Muzere Laurent Désiré Kabila ni bihe by'intambara ni bihe byo kumeneka kwa maraso kugira ngo habeho liberation muri Kongo ntagiye kuba intambara anje intambara iratutumba ariko binari mu biganza bya Tshisekedi mbona ko Tshisekedi aramutse afatiranye aho ibintu bigeze yashaka ko yongera kuba kuyobora Kongo ashyira imbaraga cyane mu kugaragaza yuko hari intambara ategura intambara ku Rwanda ndetse ko yubatse igisirikare yageze gute ariko ibyo ntabwo ari byo urebye abaturage ba Kongo muri iki gihe bakeneye muri iki gihe Tshisekedi bamukeneyeho amahoro Kongo itekanye Tshisekedi bamukeneyeho imibereho myiza y'abaturage kuko ugiye kureba ibikorwa remezo ahantu hatandukanye twagiye tubona amashusho ateye ubwoba abantu badafite ibiraro abantu badafite imihanda amashuri ubona yuko mu byaro ari ikibazo Tshisekedi bamukeneyeho iterambere rero nkabona ashobora kuba yarashyuhije amatora kugira ngo abone popularite kuko mu banyekongo babwira ko u Rwanda rwigeze gufata Kongo ruhora rutera Kongo ukabibutsa iyo nzika ukazamura amarangamutima yabo uwariwe wese wabivuga ngira ngo yariyo turufu y'abanyekongo ko bigeze no kubirwanira Fayulu avuga ati Tshisekedi asigaye ankoreshereza ijambo nihangiye nivumburiye umuvuno yarawiganye ubona uwabivuga uwariwe wese abantu bamujya inyuma kuko ni ibintu bikunda kuzamura amarangamutima icyo genda cyumva Ange cyo ndacyumva ko bishobora kuba byaramufashije kugera ku nsinzi nyine yegukanye ariko icyo narimbajije ari nacyo ngira ngo nabadukurikiye ndabaze nabo kureba uko babitekereza batubwire abe Laurent Désiré Kabila
ajya kuvaho abamukuyo bari bafite impamvu ubwo ndi guhuza zira ngere ebyiri bafashe no Laurent Désiré Kabila niwe wakuyeho mu butu nako aba okay akuraho mu butu yarafite impamvu mu bihe byo bya kera muri 63 nakangahe icyo gihe ntuze Désiré donc Désiré Kabila ari we se wa Joseph Kabila Kabange Joseph Kabila Kabange na Laurent Désiré Kabila père ajya gukuraho Mobutu hariho ikibazo Mobutu yaramaze igihe kinini cyane ku butegetsi icyo ni kimwe kuko nyuma yo kokonge bonye ubwigenge hakajyaho president witwa Joseph Kasavubu Mobutu akamukorera coup d'état daciyeho igihe yagumye ku butegetsi icyo gihe cyose none icyo gihe za 97 nubundi yageze ubutegetsi bwa Kongo busa n'uburi mu marembera buri mu marembera kubera iki kubera ko Mobutu mbere na mbere yaranarwaye yarafite kanseri ya prostate hanyuma mu Rwanda hari hamaze kuba genocide ariko na FPR imaze gufata ubutegetsi muri Zaire y'icyo gihe harahunje abanyarwanda benshi harimo nabara abasirikare bahunganye n'abaturage abo ba XFAR ndetse na FDR no ariko icyo gese yari FDR ahubwo harimo interahamwe harimo interahamwe ubwo nabari basize bakoze genocide mu Rwanda harimo basize bakoze mu magambo yumvikana icyo gihe rero Rwanda rwabonaga ko ari menace ariko igisirikare cya Mobutu kuko Mobutu yari yarazanye ikintu kitwa pacification gutanga amahoro abanyekongo cyabazahirwa icyo gihe nta kibazo cy'amacakubiri hagati yabo bari bafitanye kuko imitwe yigeze kubaho nka cessation katangeze abashaka ko katanga yigenga nabandi barwandaga mu kibacya za Rusizi bigometse kuri Mobutu aba yagiye barwanya arabatsinda none hore icyo gihe urumva Mobutu yarari mu bantu bavuga ko ari abanyagitugu abayehoye Kongo igitugu ari umwe mu bakire cyane mu bakire bakume ku buryo ubukwe bw'umukobwa ngo haserivaga indege kwa Mobutu zisimburanya zivubura izizanye ibyo abatumiye bari kirahure bari buze ku wayine bakivana iburayi cyane kandi noneho yaragiye yubaka ahantu yitwa Ibadoriti wabo ashyira ibibuga by'indege ashyira inzu zo ku rwego rwo hejuru rero abamurwanyaga baba bati Mobutu yasesa ku mutungo wa Kongo Mobutu ni umunyagitugu agomba kuvaho icyo gihe avaho muri za 97 gutyo ko ntago kumurwanya byamaze igihe igihugu wajya ngo barimo barahinda inyoni cyangwa inzuki mu muzinga bazirukankana bahise bafata Kongo anjyanga nabyo nangavuze ati tuzagenda tugera Kinshasa icyo numvisemo nuko mu bitekerezo bya M23 noneho bahinduye kuba ngo bari muri Kivu y'amajyaruguru cyangwa y'amajyepfo hafi hano noneho bagomba gukuraho ubutegetsi icyo ntago ari bigeze bakivuga mbere ubundi M23 yo koze yayo kurwana kuva mbere ntabwo kwari gufata ubutegetsi yego noneho uyu mugabo wazanye Alliance Fleuve Congo we yaje afite indi koze itandukanye n'iyabo ariko byunganirana azana koze ivuga ngo agiye gukora ikitwa coup d'état électoral ukora coup d'état électoral kari kisa nakora coup d'état électoral twe tuzamukura ku butegetsi nicyo cyabaye rero nyine according to them nicyo cyabaye kuko bavuga yuko n'umundi nyuma y'amatora batazamwemera nyuma tariki 20 bivuga ngo bafite umugambi wo kumukura ku butegetsi ikibazo cyanjye kikabiki nubwo wari udukubisemo amateka nyine ushaka kubitwibutsa neza ari ahantu wavuze ngo kugira ngo iyi ntambara ntibe biraterwa na Félix Tshisekedi ukuntu yitwara nari ntarumva ukuntu ari bubitera arabigira ate aba bagabo bameze gutya inzira ya mbere inzira ya mbere yari nayo aba amahanga
ndetse n'abanye politike batandukanye muri aka karere bifuza ni inzira y'ibiganiro inzira y'ibiganiro kuko hari uburyo bw'ibiganiro bya Nairobi na Rwanda byashyizweho ibyo abantu barabizi Tshisekedi none ashobora kubishyiramo imbaraga akabyemera ubu ngubu akaba yakwemera kuganira na akabyemera kuko yabonye ko Alliance Fleuve Congo iri seriye kuruta uko yatekerezaga M23 kandi noneho Alliance Fleuve Congo ni y'abanyekongo bitandukanye n'inyitowe ajya yita M23 yuko atari abanyekongo yego icyo ni bivuga ngo icyo kintu we yakivuzeho ari muri ya radio yitwa Top Congo aravuga ati karana gatego banteze na gatego ko gukrema ikindi kintu noneho kirimo abanyekongo kuyango babone uko babivanga vanga byo kwese no wonda aracyavuga ko ari urwanda rwabikoze ariko nyine ese niho ndi kwibaza feri turi gukora ikimeze nk'ama prediction kugira ngo turebe ese Felix Tshisekedi araza kuba ibyo byose urumva niba binahari cyangwa se n'ibyo akeka arabibona nyine afite n'impamvu ariko abibona araza kubyirengagiza avuga ati ndemeye noneho reka ngirane ibiganiro n'aba bantu bihuje barimo 23 na Fleuve Congo nicyo gisubizo ndimo mbona nkurikije urumva amatora na amatora ariko burya iyo umuntu atsinza amatora babaye wa bose kandi muri manda ye ya mbere yahuye n'inzitizi nawe nkuko abivuga yahuye n'inzitizi ya COVID cyane yahuye n'inzitizi y'intambara bamwe bavuga ngo niwe wayiteje ko yarafitanye connection na M23 mbere ubu rero nimba koko rewe warateje intambara kabonye ko ayisotsemo amahoro kubera ko atsinze amatora ubashobora guhindura umuvuno akabwira abanyekongo ati cyo dushaka ni iterambere intambara iraduhombya akemera ibiganiro ko Alliance Fleuve Congo batamukeneye mu biganiro ko ntago bamwemera nka president baraganira n'umuntu wibye amatora aho nkubwirira ko ibintu bikaze no kuvuga uko byagenda kose iyo umuntu ari president yatangajwe na komisiyo y'igihugu n'inzego zibishinzwe ndakeka ko n'urukiko rutazajya nyuma y'ibyo ngibyo ubu ndabona ko bazamutangaza byanga byakunda azaba ari president nyine uri legitime cyangwa se wemewe kubera ko ubu tuvuga president w'u Burundi Evariste Ndayishimiye yamaze kwifuriza intsinzi Tshisekedi avuga ati rwose warabakubise bari baramutindiye kubwo gutangaza ibyavuye mu matora barabemeje aburwa n'iki se kumushimira bafitanye agreement mu bihabandi birugo baba no muhuza mu biganiro by'abanyekongo president Uhuru Kenyatta aho yamaze kumushimira hari ubutumwa bwari bwanyuze kuri konte ye gushimira Tshisekedi ko yatsinze amatora ariko mbere yuko bitangazwa yaje kwivuguza abanga ibingibi ni fake news ariko byagaragaraga yuko byanyuze kuri account ye ndibaza ko none ntashobora kumuferista abantu bari bamwihaye bagati se umuhuza yemeye n'umuntu utaratsinda bataratangaza ko yatsinze amatora arabivuguruza rero hanyuma undi ni perezida wa Comoros perezida wa Comoro nawe yamaze kuvuga yuko ashimira perezida wa Congo Kinshasa kuba yongeye guterurwa kuyobora kiriya gihugu ubwo rero urumva Tshisekedi byanga byakunda kuva yatangajwe akanatangazwa n'urukiko azaba ari perezida
wa Kongo Kinshasa wemewe. Bo ibyo byo simbihakana turi kuganira kugira ngo twumve ibishoboka probability y'ibishoboka kuko nabyo biri biteye impungenge kuba tubona Moise Katumbi umugabo utoroshye nawe ubwo avuga ati njyewe nzabigira gutya abo muri 2023 bati twebwe ndetse na Alliance Fleuve Congo bati twebwe bakaba bari kubivuga muri ubwo buryo ngiye impamvu mbona amahirwe cyangwa se ibyago byinshi byo kwashobora kuba intambara muri Republika ya Demokarasi ya Congo nuko kugeza ubu hari impande eshatu tubona zifite buri ruhande rufite impamvu yarwo itandukanye n'iy'urundi one Moise Katumbi afite impamvu yuko yibwa amatora we ubwe ibyo afite kubirwanira Number 2 Alliance Fleuve Congo ifite impamvu yayo yo kuba uyu wagiye ku Félix Tshisekedi yagiye ku butegetsi ariko ngo yibye amatora akoze ku detail electoral intego ari kumukuraho hanyuma 3M23 ifite koze yuko hari byo yasabye kuva kera kugeza n'ubu byanze kwemerwa barahura ari batatu bafite impamvu zitandukanye nkibaza nti rero mwa bantu mwe aba bantu batatu bafite impamvu zitandukanye barahurira ku muntu umwe arabakira icyo ni question mark nibaza ese niba muhuriraho ntanabakire bo baraza kongera bahure bate n'izi impamvu zabo ko bose buri byo baba barimo ari impamvu zijyana n'ibyubahiro niba mara kugera kuri ibyo byubahiro bagashyira bagaturisha abaturage nkuko babishaka baraza guhuza bate ko buri wese ashaka nawe kugira icyo ageraho ibi bintu iyi kongerazamo intambara niba uncharenginga ngo bitahasi numve ntabwo wanavuze kuba mu gihugu hirya no hino hari umwuka nyine utari mwiza bitewe n'ibyo abanyepolitike bagiye batangaza nk'ubu twabonye mu mashusho abantu bafite imihini bafite imihoro bafite umuriro bigaragara mbere saba gatanga harya yabona muri katanga kandi nundi katanga umva na mbere yashaka kwikura kuri Congo harya yigeze gushaka kwibarikaniza ariko babyita nabyo yego ubwo urumva rero wabona Moise Katumbi atwaye abantu be bikatanga bakajya kwiyobora mbona bi kugira ngo bite bigera kuri urwo rwego biragoye iturufu mbona ya Tshisekedi nuko ashobora gucisha make nyine kubera ko yamaze kubona intebe nkuru yari yicayeho n'ubundi agiye kuyisubirana ura kenshi muri Afrika umuntu atsindiye manda mu matora ubwo manda zebyirega zaba zirangiye urera agomba gutekereza uko azabona manda ya gatatu ni nacyatangiye gutekereza ibyo gukorera abaturage ni kimwe ariko no kuzaguma ku butegetsi ni ikindi bivuze iki rero bivuze ngo abantu bandi kandi batoroshye uko ngiye mbibona bari abantu icyo bashaka ni imyanya y'ubutegetsi ikindi bashaka wenda tuvuge nka M23 afite doléance cyangwa bafite ibyo basaba byo gucyura impunzi byo kumva bavuga ikinyarwanda niki uburyo bwa mbere nuko Tshisekedi yahura nabo bitaba ibyo nabo bagakora leta yabo ya Kivu ya barikanizasiyo ya wavugaga ikaba yabo umva sinkubeshye wenda niko nje mbyumva mfite uburenganzira bwo kumva ibintu mu mutwe byikaragamo uko bishaka ntagira ubimora sindi mu ndabona colonel minis umugabo kukimba ndi kumugabanyiriza amagrade koko general Makenga sindi mu ndamubona ari mu gisirikare cya FRDC yambaye umwambaro wa FRDC ari umusirikare uyobowe n'umuharya buriya buri president wese aba umugaba w'ikirenga harya cyane ari afite umugaba w'ikirenga witwa Félix Tshisekedi ntabwo ngiye ndi donc simbona bahuye sinzi ngo biraza kurangira bite niyo mpamvu na mvuga nti probability yuko hashobora kubaho prolongation y'imirwano wende byo kuvuga ngo barajya Kinshasa bajye gukuraho umuyobozi uriyo ibi nabyo ni ibindi bindi n'indi process igoye ko biragoye pe ko bajya gukura umuntu muri office ariko ikintu cyo kuba bakwidetasha kuri Congo twumva Kivu kuriya kuntu iri Congo ni iri manuka twumva ngifite ukuntu kwayo yiyomoye twumva katanga nayo byabaye ibyo bintu birashoboka nge niyo mpamvu mvuga nti imvururu zirakomeza kuba imirwandira ikomeza kuba kugira ngo icyo kintu kibashe kugerwaho
ndumva aribyo twatega amaso wenda ibindi bundi bo nkurikije uko reaction ya yabaye ku bikorwa by'amatora byatangajwe mu buryo bw'agateganyo ntambara ntago ndimo nyibona icyo ni kimwe declaration zo burya ni declaration iki ni kimwe no gushyira mu bikorwa ni ikindi ariko zira declaration zigamije kwereka Tshisekedi ko bahari kandi batemera ibyavuye mu matora ariko no kumuha chance no kumuha amahirwe kugira ngo yemere ibiganiro kuko bo baramutse babonye rumu yo kuganira hari ibyo bamusaba kandi ntekereza ko ari abantu n'abanyekongo nyine amaraso yaramenetse muri Kongo bihagije ku buryo nta yandi maraso umuntu yakwifuza yuko yameneka kuko nyine yama iyi ntambara ibaye yangiza ibintu byinshi ahubwo Tshisekedi afite kuba nkuko navuga yakoroshya ibintu akaganira na naba bantu ba Alliance Fleuve Congo nabo bari seriye indi mitwe yitwaje intwaro ihari yica abaturage ariko ntagire ku rwego rwo kumena su butegetse ibyo byo basa naho babyihoreye igihangayisho cyane M23 na Alliance Fleuve Congo hanyuma ku rwego rw'akarere bitewe na complicity cyangwa se mvuze complicity cyangwa complexity uburyo ikibazo cya Congo gisobekeranye kikagirana isano n'ibi bihugu bituranye na Congo cyane cyane iki cyo mu burasirazuba bwa Congo urebye Uganda gifiteho ishami Uganda ifite abarwanya bayirwanya bitwa ADF bakorera hariya higeze kuba bitwa Road Resistant Army nabo bari hariya hanyuma u Rwanda rukagira FDLR u Burundi bukagira Red Tabara uburyo buri direct u Rwanda rurahura na kiriya kibazo hariyo na ya mitwe ya Rusesa wagina ya MLCD iracyahari kuko bavuga ko ari ingabo za Kayumba Nyamwasa kandi Nyamwasa ntarapfa aracyahari urumva izo abo ngabo barahari hanyuma akaba Red Tabara nayo ifitanye isano n'u Burundi rero ikibazo cya Congo nimba abakirimo bari potential bari kuri ibyo bihugu by'akarere n'ubundi Congo igomba kwicarana nabo bakuru b'ibihugu bagahurira hamwe ari bane bagakemura ikibazo kuri buri ruhande rukagira ibyo rwiyemeza ndumva ari ibyo twavuga kuri iyi ngingo ariko ntitwasoza tutavuze kuri reaction y'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda yagarutseho ku bijyanye n'ibyatangajwe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Congo Felix Tshisekedi uko azatera u Rwanda hari icyo yavuze Ange Tshisekedi abantu barabyuka avuga yuko hari mu matora azarasa yari arimo asoza kampanye ku itariki nyirango 18 zo ku kwezi kwa 12 arimo avuga ati nzahagarara igoma ntabwo bizadusaba ko twohereza abasirikare ku butaka ni uguhagarara igoma ubundi tugasuka ibintu i Kigali rero perezida arimo asoza umwaka yari yakoresheje ibirori byarimo abanyacyubahiro batandukanye na Madame First Lady Jeannette Kagame n'abandi batumirwa benshi batandukanye bo birabiro bijyamo abantu b'ingeri zitandukanye batumiwe ariko bari prominent bari ku rwego rwo hejuru nyine yavuze ati twebwe mwumva ko hari abantu bavuga ngo bashobora guteza intambara ku Rwanda ibyubatswe bakabisenya burundu yavuze ati twebwe twatangiriye hasi nta hantu kure habi tutageze ati ubwo rero abavuga yuko bazatera u Rwanda atahubwo bishobora kuba bahari bo
nta bintu byinshi cyane perezida Paul Kagame yavuze ko ariko ubutumwa uwo bwari bugenewe mu matwi ye bwatashyemo hanyuma wenda ahubwo nyine ndahita mbihuza nibyo ngibyo byo gutera u Rwanda umuntu witwa Padiri Thomas Nahimana abantu baramuzi na bari mubakeje intsinzi ya perezida Tshisekedi yavuze ati congratulations on your victory turagushimira ko kubwa intsinzi yawe your engagement with the figures like Thomas Nahimana signals a promising future for Rwandans who seek political reform urumva ati kuba uri umwe mu bantu baganira cyangwa se bakorana na Thomas Nahimana ati ni ikintu kigaragaza ko hari icyizere ko mu Rwanda habe impinduka mu buryo bwa politiki ibyo Tshisekedi yari yarabivuze mbere avuga yuko akeneye gukorana n'abanyarwanda kugira ngo abafashe gukuraho Kagame ubwo rero umva perezida Kagame yavuze ati abashaka kuduteza intambara bizere yuko bishobora kuzajya wabahubwo kugira ngo twebwe ibyo kuko twebwe iby'intambara turabizi n'ahantu kure habi tutageze ubwo rero urumva ko ibya Padiri Thomas bishimangira nyine ubwo bushake bwa Tshisekedi bwo kuba ashaka gutera intambara ku Rwanda ya ngayo nguko ngira ngo tuba turaha kugira ngo tubagezeho amakuru abantu namwe mu kuri ubu ngubu ibintu byaranoroshye tuba tubagezeho amakuru ariko nabo isoko y'amakuru akenshi tuba tuzigendana mu biganza nahanyo kugira ngo namwe mugire icyo muvuga kubyo tuba turumaze kubagezaho commentaire nubundi buryo butandukanye ariko kandi gukanda kuri subscribe ni ibintu by'ingenzi cyane abantu bajye hepfo hariya bakande kuri subscribe bakubite kukazogera igihe ibiganiro bije bijye bita bibageraho ko kanya bibageraho hanyuma banakore like na share banatanga ibitekerezo rega nabo bafite uko ba bumvise gutsinda kwa Tshisekedi banafite uko bumvise byagiye bitangazwa ndetse n'icyo babona cyakurikira ko ubu ngubu isiro yarabyoroheje buri wese yatanga ibitekerezo ku biba byabaye ku ruhande rwanjye ndagushimiye cyane Angelique atanga Imana nange rwose reka dufata aka kanya dushimire Uwiringiye Imana patience ndetse tunabizeza ko tuzakomeza gukorana nawe mu bihe bitandukanye mu biganiro byacu Nsaba mwakoze mugire ibihe byiza.